Ndabasuhuje mwese, amahoro y'Imana nabane namwe kuri uyu munsi wa Noheli. Twishimye cyane, twanezerewe. Nk'uko mubizi, uyu munsi aba ari umunsi wo kwishima, aba ari umunsi wo kunezerwa. Nk'abahanzi tukaba rero twari dufite igitaramo, kikaba cyaragenze neza, byari umunezero. Iryo ni ryo shimwe mpaye Imana, mvuga ko hari icyo yakoze. Uyu munsi rero byagenze neza, namwe kandi ndizera ko byagenze neza. Imana yabanye natwe kandi namwe yabarinze. Nubwo Satani aba ari umwanzi w'ibibi, ariko Imana yabarinze, tukaba dufite icyizere yuko nubwo ino Noheli tuyirangije na bonane tuzayibona umwaka, ku mpera z'umwaka tuzarangiza umwaka turi bazima, dushima Imana, tubyinira Imana, tuyihimbaza. Ni ikintu gikomeye cyane, ni ikintu cy'ingenzi umukristo kumenya Noheli, kuko bimwe bitwibutsa ipfa n'izuka rya Yesu. Mugomba kubizirikana rero, mukabimenya, mukanezerwa, mugasurana, mukishima, mukanezerwa. Biragoye kubona umukristo ku munsi wa Noheli atanezerewe, ntabwo aba ari byiza. Agomba kunezerwa, akagaragaza urukundo hagati yanyu mu bakristo, haba no mu bandi bantu. Ndetse ni igihe cyo gusurana, mugasura abarwayi bari mu bitaro, mukabiyegereza, mukabaramutsa, mukabaza amakuru, ndetse haba hari n'icyo kurya mufite mukabaramisha ibyo kurya. Ibyo ngibyo rero Imana ibitangira umugisha cyane. Kandi mwibuke ko Imana burya rero biri kureba umwaka uko umuntu yitwaye, kuko Imana murabizi burayandika uko umuntu yitwara. Ubwo rero iyo uramutse ubikoze gutyo ku mpera nk'izi z'umwaka, uba wandikishije amanota imbere y'Imana, aba ari ikintu gikomeye cyane. Twishimye rero, twanezerewe, twabyiniye Imana, ibirori byagenze neza, twishimye nubwo urugendo rutaba rworoshye, urugendo ruba rugoye cyane. Kuva aha ngaha tukajya hariya ni ikintu kiba kigoye cyane, ariko Imana izi bitubashisha, tukabasha kugera kandi tugashyika amahoro. Rero iki ni igihe rero cyo gushimira Imana ko turi kurangiza umwaka turi bazima. Niba wowe urangije umwaka uri muzima, iki ni igihe cyo gushimira Imana ko yakurinze, ko yabanye nawe, nubwo intambara aba ari nyinshi, ariko ntabwo ibyo ngibyo ari byo byagukura ku Mwami. Ahubwo ni igihe cyo kongera mukavugurura, mukareba aho mwagenze mutari rwiza, mugakosora amakosa, y'uko ibyo mutakoze bitari byiza mukabikosora, hasigaye mukagendera mu nzira y'Imana. Icyo ni cyo Imana iba ibashakaho kandi icyo ibakeneyeho, ibyo ngibyo kandi ibyo tuba twifuza. Natwe rero abantu birabanezeza cyane iyo ubona umuntu afite ibyo byose agenda abikora afite urukundo, anezerewe, afasha abantu, asabana n'abantu. Ibyo binezeza abantu cyane, ndetse n'abapagani ndetse bareba burya, bakurebera bakavuga ati: "Kanaka burya ni kuriya ameze, uwampa impano nk'iya kanaka nkamera nkawe." Ibyo rero, ibyo bintu rero abantuza abapagani, abantu batazi Imana, bagenda bashaka kutwigiraho. Narumiwe, mperutse guhura n'umuntu, ni umuhanzi, yego aririmba indirimbo zisanzwe, ntabwo aririmba indirimbo zo kuramya Imana. Yaranyinginze ngo dukorane indirimbo. Byaranejeje cyane. Ni umuhanzi, aririmba secular, areba ukuntu umeze ngewe kabisa bikamushimisha, kuko mba ndi mu Mana. Ariko ubwo icyo ahishwe, icyo atazi ni ibanga rindimo, nawe abashije kurihishurirwa rero, akabasha gukurikira Imana, akabasha gukorera Imana, byagenda neza cyane, kandi nawe yakumva anezerewe. Kuko uko yabimbwiraga nabonaga yumva muri make ashaka kumera nkanjye, ashaka kumera nkanjye. Ariko ni Imana indimo, ni Imana indimo, Imana yikurimo. Abakureba bose bifuza kumera nkawe. Si nanjye gusa, ni abantu bose. Umuntu wese usenga Imana, burya umupagani yakureba yifuza kukwigira, akifuza burya kanaka ni kuriya ameze. Ese namera gute? Namera gute? Namera gute? Namera nkawe? Nakora nkawe gute? Byagenda gute? Ibyo aba ari Imana. Ndetse burya hari n'igihe n'umuntu w'umukire burya aba afite n'imitungo myinshi cyane, akareba umuntu usenga Imana akavuga ati: "Wamera uwampereza kumera nka kanaka, tukamera kimwe na kanaka." Ibyo rero ni Imana iba ibiri muri wowe. Imana iri muri wowe izakwemeza n'abantu, abantu bifuza kumera nkawe, nyamara kuri wowe uba ubona ntacyo uri cyo, ahubwo ukureba aravuga ati: "Namera gute nka kanaka?" Rero ni uko niba ushaka kumera neza, niba ushaka kugira umutima mwiza, niba wumva ushaka kumva utekanye, niba wumva ushaka kumera neza, kuba muri style nziza, ni ukujya mu Mana. Nta handi hari amahoro, nta handi hose ni umubabaro gusa, ariko mu Mana niho hari umunezero, hari ibyishimo n'umunezero bidasanzwe. Ni mu Mana niho umuntu arwara akinginga Imana ikamukiza. Ariko Imana irakiza. Hari igihe ujya kwa muganga wari urwaye, bakaguha imiti, ukabona urayinyweye, ukabona urakize. Ntabwo waba ari umuganga uba ukuvura, ahubwo ni Imana ibikuvura, kuko Imana burya ikoreshwa, ikorerwamo. Burya abaganga burya bakoreshwa n'Imana iyo bibaye mu nzira nziza, utanyuze mu nzira mbi. Ariko iyo unyuze mu nzira mbi zitari zo, ntabwo ibyo bintu, ntabwo aba ari Imana ibikoze ububasha bwawe, ahubwo waba ufite indi mana yindi wiringiye, waba ufite indi mana yiringiye. Rero uba ugiye kure y'Imana, ntabwo uba ubashije kubaha Imana, ntabwo uba wizeye ko Imana yagukiza. Icyo ngicyo rero tugomba kukizirikana. Rero ndanezerewe cyane kongera kugaruka imbere y'ubwiza bw'Imana nganira namwe. Mba numva nezerewe cyane, mba numva nkumbuye inshuti zanjye, aho nagiye ndirimbira hose intashyo. Amahoro y'Imana abane namwe aho muri hose. Mbifurije kugira Noheli nziza, ndetse mukazarangiza n'umwaka neza, muri amahoro, mwishimye, munezerewe. Bityo rero igihe cyazagera tukazahura namwe duhumeka umwuka y'abazima, tukazahurira mu ijuru turirimbira Imana, tuyicurangira, tuyibyinira. Ni ikintu cyiza cyane. Ndabakunda cyane, ndabishimiye cyane, mbifurije Noheli nziza. Itumye nza aha ngaha rero ni ukugira ngo mbifurize Noheli nziza n'umwaka mushya muhire, muzabane n'Imana mu byo muzakora byose, ndetse muhindukire. Niba mu mwaka utarabashije kugenda neza, uyu mwaka wa 2023 ni umwaka wo guhindura amateka kuri wowe, uba umwaka wo gukurikira Uwiteka, ugendere mu nzira nziza, wandikishe amanota meza ku Mana. Igihe rero nikigera izakwicaze ku ntebe y'icyubahiro, isigaye uko warayubashye. Ndabashimiye cyane. Mwari muri kumwe na Karibu Musaza, umwana w'umuhanzi, nkaba nari mbataramiye kuri uyu munsi wo kuri Noheli. Ndabakunda cyane, nkaba nshimiye n'Imana ko urugendo rwagenze neza, ibyo twari turimo byarangije, byaragenze neza. Nshimiye Imana rero ko yamfashije bikaba byagenze neza. Ndayishimiye, ndabakunda cyane.